neza gufungura odio y'isengesho ry'ubuhanuzi, isengesho ry'umunsi kuri wa gatanu ku itariki ya mbere. Imana y'amahoro iguhe umugisha. Ndagira ngo nsome ijambo tugiye gusengeramo muri uyu mwanya. Ijambo ry'Imana ryakomeje kunzaho tugiye gusengeramo, rirambwira ngo nimpanure mvuge ngo imbaraga z'Imana zibonekeye mu ntege nke zawe. Dusome ijambo ry'Imana Abakorinto ba kabiri ibice 12 umurongo wa 9. Ijambo ravuga ngo ariko arampakanira ati ubuntu bwanjye burahagije kuko aho intege nke ziri ariho imbaraga zanjye zuzura. Nuko nzanezerwa cyane kwirata intege nke zanjye ngo imbaraga za Kristo zinzeho. Amen. Imbaraga za Kristo zikuzeho mu ntege nke zawe. Ndabwirwa ngo imbaraga z'Imana zibonetse mu ntege nke zawe. Umuririmbyi umwe yaravuze ngo ntihamagara abakomeye ahubwo ikomeza abo yahamagaye. Abantu benshi batinya gukorera Imana kubera ko bavuga ko batabizi, batabishoboye, ariko n'Imana igaragaza imbaraga zayo mu ntege nke za. Yesu yahamagaye abigishwa bafite intege nke zitandukanye, ndetse abo bigishwa be agendana nabo. Abafilipi 1:6 ni ijambo ryavuga ngo haleluya, ngo icyo nzi neza ntashidikanya ni uko yatangiye umurimo mwiza muri twe ariyo izawukomeza. Yesu yatangiye umurimo mwiza mu bigishwa udasanzwe. Hari igihe twumva umurimo tukagira ni ibitangaza gusa, ariko yatangiye umurimo wo kubaha, kumukorera, kugendana nawe, agenda ahindura karakteri zabo. Imbaraga za Yesu zibagaragaramo kugeza ubwo muri Antiokiya babarebye bavuga ngo bariya bantu ni aba Kristo. Barebye ubuzima bwa Kristo bwarinjiye mu buzima bwabo. Babandi bagiraga umujinya, babandi bibaga, babandi bari bafite inkota nka ba Petero, babandi bajyaga basenga bagasengera abantu ibintu bibi. Ariko igitondo kimwe imbaraga za Kristo zabajeho. Ndagira ngo muri uyu mwanya sengane nawe nkubwire ngo hari imbaraga y'Imana irimo igendagenda yiteguye kwinjira mu buzima bwawe. Uyu wa gatanu ndabizi ko aho uri hose Imana ikwambitse imbaraga. Nabonye ikirere kizengurukwa n'igicu cy'imbaraga. Uwiteka arambwira ngo mu ntege nke zawe. Ashobora kuba ari muri finanse, ashobora kuba ari mu buzima bwa buri munsi. Ahantu hari intege nke, Uwiteka agaragaje imbaraga. Uwiteka arabonetse mu mbaraga. Uwiteka arabonetse mu mbaraga. Aho hari intege nke, aho ngaho bitakundaga, aho bitashobokaga, bigiye gushoboka, bigiye gukunda mu izina rya Yesu Kristo. Ntiwongere kugira ubwoba, ahubwo uzamura ibiganza. Petero yazamuye ikiganza ubwo yari ateye intambwe Yesu amuhamagaye ngo agende hejuru y'amazi. Atera intambwe ya mbere, ya kabiri, ya gatatu, ararokera. Nuko bigenda kenshi mu buzima bw'abakristo. Hari ubwo batera intambwe imwe, ebyiri, ku ya gatatu hakaba hariho kurokera, hakaba harimo abarokera. Hari
ariko nubwo waba wumva umeze nk'uwarukeye, uzamure ikiganza umere nka Petero. Petero abwira Yesu ngo fata ukuboko kwanjye. Yesu amufata ukuboko amuvana mu mazi yari yatangiye kumurengera, arakomeza agenda hejuru y'amazi. Melase devenike drone, ibyari byaguciye intege, ibyasaga n'ibyakumize, ibyasaga n'ibyakurengeye, ibyasaga n'ibyagupfukiranye, Uwiteka byambuye imbaraga, Uwiteka byambuye ubushobozi. Ugiye kubigenda hejuru muri uyu mwanya, ugiye gukomeza ugende hejuru y'amazi. Yari yahamagaye Petero ngo agende hejuru y'amazi, n'Imana yo kwizerwa ni Yesu Kristo. Burya imbaraga zari zamuhaye gukandagira hejuru bwa mbere zari kumuha no gukandagira, gukomeza gukandagira, ariko ku nshuro ya gatatu yagize intege nke, ariko Yesu amufata ukuboko. Letelesifo bekini maikostai de gra, Imana igufashe ukuboko, Imana iraguhagurukije. Subizwamo intege, subizwamo imbaraga, vuga ngo haleluya. Uyu munsi rero urakubera umunsi wo kwambikwa imbaraga, wo kugaragara kw'imbaraga z'Imana mu ntege nke zawe. Imana iguhe umugisha iyo audio uyisangize n'abandi, ndetse kuri YouTube ushobora kwandika hasi muri comments, kwandika ukavuga icyifuzo ushaka ko dusengera ku munsi ukurikira. Imana iguhe umugisha. Wari kumwe na Prophet Ndahimana Claude, reka mvuge ngo bye bye.